sakuti saving kandi kisavingira amahanga gona agaragize transition especially mu Africa amahanga gakora no kugeza aho kutaho systems ezere believable ezabantu bakwikerezamo kugira ngo ekikurga mu systems zezo abakwakansana baba barabaki nari no bagize ukwakansa ushanga ngo abingi tubakubikereza aho kuba systems zezo zere believable now ejo twaza kukikora nikimanyisa ngo twine kugaraka aha basics chairman mukago byana rushobora nshonga yana jatobu nubwire butwine kubikora indeed ninjerezana nawe muno bitarabetse cyererirwe kugatwine kugira tuta kutandika luckily enough signals in your way I would nyom wambuza ninjerezo mu kugira ngo hateje muhozi hat wambuza ninjerezo mu kugira ngo hije muhozi abe president kwerka signals zinkureba niba mseve na kirya mbino arabiri ejimyaka 5 okay eitukuza kuzamo tushimiye ko gikozesa twena ku rwa grassroots kwika national level kondeka systems structures na processes is believable kugira ngo ekizikuzarwe mu processes ezo na structures abanyarwanda bakikereza mbakikitinza kandi hangarwa ubuzima